kibazo duhanze hamaso ni ikibazo cyo muri Kongo. Nubwo navuze ko ntari butinde kuri Kongo, impamvu duhanze amaso muri Kongo ni FDLR n'indi mitwe iri muri Kongo ishobora kuvanga na ADF kubera red, urabona ko red hari connection. Ibyo tubihanze amaso ariko tuzabikemura uko bikwiye kuba bikemura. Hari aho twinginga, hari aho twumvikana, hari aho dusaba, hari naho iyo byarenze umurongo tutagira uwo dusaba tukakemura ikibazo uko gikwiye gukemuka. Turacyari muri izo stages zo kumvikana, zo gushaka uburyo kuko ikibazo tureba twese dukwiye kucyumvikanaho, ariko tutacyumvikanyeho kikavamo ko kigiye guhungabanya umutekano w'u Rwanda kubera ko abandi birengagije ibyo twabasabaga, ubwo nyine niho havamo ko dukora ibyangombwa gukora. Twaba twumvikanye, twaba tutumvikanye, umutekano w'u Rwanda ni priority. Kuri muri priority zose tugira, umutekano niwo wa mbere uza imbere, kuko nta bindi byashoboka hatari umutekano. Umutekano rero bakomeza kwibwira ko tutawukomeyeho baribeshya. Ntago nzasiga rugamba tuvukana ngo njye gukunda abandi, njye gukunda Imana ntabonye. Ariko byumva hamwe muzi ibyama bibiri abantu babaye muri bibiriya cyane munabitubwire bodwe utarindagira arajya gukunda kiseke databonye atarakora mu ntoke makenga ari hariya. So wenda ntago sinzi bwo ako musome ngo kukona bahaye. Oya, uratse kuma ntasoma. Reka mbongere. So reka tuganire. Reka nkomeze kuganira. Naringeze kuri Bodwe. Bodwe rero izina ryo ngiyewe aka kanya mise ndihindura. Ahubwo yararindagira. Uri ngo usubira ngo? Yitwa Rutarindagira ariko ubu ngubu ahubwo yararindagira. Rindagijwe ni iki rero? So igihe cyose amafaranga. Ariko byumva? Ikintu ngiye kukubwira arabahaye amafaranga ntitubimenye. Igihe cyose uriya mugabo asa mufite ikibazo. Abisirayeli areka njye muri Bibiliya. Abisirayeli bagiye gutata Kanani. Abagabo bazana inkuru y'incantege. Uri kubyumva? Yego. Bazana inkuru y'incantege baravuga ati ba bagabo ni barebare, aba bazaturya nk'umutsima, ibiki n'ibiki. Yosuwa na Kalebu bagezeyo baravuga ati bari abantu ahubwo tuzabarya nk'umutsima. Uri kubyumva? Mu gihe cyose rero umuntu utazakunda umuryango, festival reka ntangire ku muryango. Icya kabiri, ntakunde ubwoko. Buri abanyamurenge ndabakunda. Impamvu abanyamurenge mbakunda rugamba nuko abanyamurenge bakunda ubwoko. Urikumva? Cyo ituma mu miryango yacu dufite abantu barindagiye nka Rutarindagira nyine. Nukuri ni wese uzi kukubeshya. So niba ari kwamagana M23 we ari gukora iki cyatuma komunote yacu izamuka? Ko bari bari kurwanira umuryango rusange. We aryamye Texas ari gukora iki? Ntaryamye muri kampani, ntari ntaryamye hariya, ari kuvugira hariya, ari kwamagana akazi ke nakumunwa gusa. Nuwe musanzu yatanze kandi akamagana bene wabo. Bene wabo. No, urabivuga nk'iki Joshua Badrishu. So icyo mbivugaho rero nta nubwo wenda nakomeza no kumuvugaho cyane, kuko kumuvugaho ni ukumutera umurindi cyangwa kumuhereza support cyane. Ahubwo niba umuntu yararindagiye mwikomeza kurindagirana nawe. Ahubwo twebwe turebe dusengere cyangwa dutange n'inkunga zo kugira ngo bari abasore batere imbere. Njyewe urakoze. Brother, icyo nshaka kongeraho. Yego. Bo by'ukuri aravuze ati mukomeze ntidukomeze kuvuga kuri Bodwe kumuha valeur n'ibiki byose, ariko burya
nkuko bajya babivuga ntabwo abantu twese tubona ibintu kimwe wewe we yabibonye muri iyo cadre ariko ngiye hari ikintu namusabye no muri comment kuko narabirebye ejo bundi yafashe abagabo b'abanyamurenge nabo utamenye uwa batumye kuko abanyamurenge ntibaba abana batumye basohora itangazo rya magana ya M23 abanyamurenge none mwakagira bodwe nge nanabimubwiye aba bagabo ko nabo bize wazabareka basi bakanashinga televiziyo yabo bakajya babyivugira kibazi kuza kutwamaganira kuri televiziyo yawe wowe munyamasisi wiga ariyo ni gatoyi sinzi ko ntajya havuga ikarehe ngiyewe rero icyo nabivugaho icyo nabivugaho reka ngiye mbabwira icyo navuga nyine kuri bodwe gene kuri nimbabazi nana musaba natubabarire areke ibintu byo gufata uriya ni metre 1000 niba ari metre mu bintu by'amacakubiri byo kwa nibanga mwabo uwo Emile we nibanga mwabo ariko Bodwe nawe nakomeza nta wazababanga mwabo kuko nta gushobora kumbwira ngo uriya metre 1000 y'umunyamurenge ngo ni vice president w'abanyamurenge uriya mutipe bariya barabacamanze mu Rwanda barya za ruswa bari ukana abivangate akore namwe buba bafitanye Ivanga te by'abanyamurenge nibyo abanyamasisi n'abanyarucu ukore kanze ngusobanuriraho tujye oya musobanu nyine ndi kugiye kamba sobanurire yego ntabwo M23 iri kurwanira abanyamasisi cyangwa abanyarucu twumvikane neza M23 iri kurwanira uburenganzira bw'umuntu uvuga ikinyarwanda aho ari hose niyo yaba ari kinshasa naho nari nshaka rero niyo mpamvu nuriya Emile sometimes aza azisangamo kumwe umunyamurenge urukumva reka nihute kugira abana niba hari icyo ashaka kunganira rero ngiye ikintu navuga uriya Emile hari n'undi mugabo utuye muri Austin umva bafitanye ikibazo na leta y'u Rwanda noneho bagashakira ngo twe tugendere muri icyo kigare noneho natwe tubashyigikire niba mwaravuye mu Rwanda muri ruswa mwabagabo umwe wowe metre Emile n'abandi muri kumwe mufitanye ikibazo na leta y'u Rwanda ihurira he na Yimuvetu mwaduha amahoro baduha amahoro bareke kubeshyira n'abanyamurenge ngo babatumye ngo twamaganye intambara z'amafuti za M23 nta munyamurenge wabatumye ngiye mponana n'abanyamurenge hano M23 ibyirwanira abanyamurenge bari d'accord urumva barabizi kandi barabyemera none se abanyamurenge ntibirirwa bicwa ese uriya waguye hari ahitwa ikarima iriya hepfo mu za Maniema M23 iri kurwanira muri Noro Kivu uriye wapfiriye ikarima M23 hari umuntu yari yarashaho ku ruhande cyangwa umuntu ajya azira icyaha cy'undi mwe muba muri Bibiliya ntawe uzira icyaha cy'undi no mu mategeko ntabwo bibaho niba M23 ifite ibyo iri kurwanira bitumvikana ntabwo leta ya Kongo yakaba ishishikariza abaturage kwica abandi amatangazo mwarayumvishije za YouTube murazumva ibi rero umuntu ukubitiza umurindi Bodwe twasangiye impungure uri mu bantu bamaganye impfu z'interahamwe zitwicira za mudende no muri Kongo nahe kigarutseho none urimo gukomeza gutiza aba bagabo b'abanyamurenge baba negativiste bafite ibyo bapfa na leta y'u Rwanda birigwa bayitwererera M23 wa buri munsi sereka ngiye mbabaze M23 niba u Rwanda wifasha ubundi kosa ririhe ikindi niba leta ya Kongo ifata abakoronera abajenerali bo muri za nyatura na za mayimayi na za FDLR ikaba supportinga ngo baze barware na M23 M23 we ibonye uwo mufasha wayifasha nubwo nge ntanabihagaraho ntanabizi harya byo byaba bitwaye iki ku buryo wowe Emile muri metre naramubonye uwo mugabo ngiye Bodwe namusabye kuzavugana n'uwo Emile azaza ninge tuvugane se ni metre muri digiri cyane izira rye ko yarabigize rero amashuri atandukanye n'ubundi bwenge reka brother Joshua nawe bivuga brother Joshua wowe uvuga iki buriya icyo kintu niko ni ikintu cyabaje n'urugamba cyane reka nkubwire ninjya kuvuga ikintu mu nzavuga ati ngiyewe Joshua namaganye M23 ako sinzavuge ngo abatutsi bo mu bwoko abantumye ngo bamaganye weho uri umututsi ugize bangahe weho rutarendaje kuri umwe weho uri weho wenyine nushaka kuvuga uvuga ati ngiyewe rutarindagira warindagiye ngiyewe rutarindagira warindagiye so namaganye M23 aho ngaho tuzabyumva ako nuzana poste yawe ngiyewe nzaza nkwe gusa
kuko nta na rimwe umuntu azaba igitutsi muri komunote ngo dukomeze turebe muziki ari ikintu ashinzwe oye yo poste okay. Mukura brother Foster yego none amakuru ubu ngubu yabaye musoma neza M23 ubu ngubu ihagaze ute iri hehe bimeze bite nutabimenye wenda kajya kwinjira ku Voice TV show bimeze bite urakoze cyane ni kibazo cyiza pe reka mbwire bano bavandimwe bari hano bari kuri icano yanyu bari guturebere YouTube bakaturebera ku bintu bimeze bakanatanga na comment kuri kamera zanyu yego ngiyereka mbaha makuru yego abo bantu barimo kuduca intege bamagana M23 baje bacumuga ni mu kinyarwanda ngo mwana wanzwe ni ukura leta ya Kongo yaratwanze na bene wacu batangiye kuyanga M23 batangiye kwangana twebwe ubwacu yego rero ikintu nge navuga kuri M23 duhagaze neza muri rucuro hano bunagana turahafite imisozi za Rumangabo turayikikije anytime nge ndi kubivuga makuru ndayafite ni mureke du supporting bari abasore M23 ihagaze neza yafashe uduce twose leta ya Kongo nitemera ibiganiro to the sweet nigoma tuzagerayo abo baduca intege nakazi kabo turambiye guhora twicwa turambiye guhora turi abantu abantu b'insina ngufi muri Kongo tuzira ubwoko ubutaka n'ubwacu ni kuri gakondo wowe urohereza umukongo mana uvira ubumbasha uvuye ikisanga n'uvuye ikinshasa aze ku nkuri wacu kuri gakondo kande bavandimwe wenda nubwo ntabwo turi gusoza ariko warumbye mu kwihagaze